ntabwo biba byoroshye kubona umuntu mutoya uri umupfakazi umenya ko inshingano zose zo mu rugo ari wewe ni ibintu biba bigoye kubera ko akenshi haba hari sikurufisi y'abana hari ukugaburira abana urumva ni ibintu bitaba byoroshye kubera ko byose biba biri ku mutwe w'umupfakazi ufite abana bangahe ufite abana bane ntabwo ari buri wese udutekereza ariko ndashimira ababirariye ku ijoro bakanakorera amafaranga kugira ngo babashe kudusangiza ibi byiza baduhaye ni ukuri turishimye cyane twari turi kugira ngo ibyacu byararangiye ko nta muntu wadutekereza ariko dushimye Imana ko hari abamama bakidutekereza abahaye bapfakara ubu n'abana bacu turabahahaye cyane cyane ariko kandi tuzi hari n'umukecuru nawe wiciwe na murerekera nawe uno munsi uhaye uburukwagira Imana nidufashe turasaba rero abantu babagira neza bose abantu bagira imitima myiza yo gufasha mudufashe mutubumbire hamwe nk'abapfakazi ba Nairobi mureke kuducagagura mwibice ntimuducagaguremo ibice natwe ubwacu turahaharanye cyane uri umupfakazi ukuze hari abagore batoya bakirimo bapfakara mu myaka mito batariyakira ni irihe jambo wababwira nanje ngize iminsi nyine nubwo napfakaye ngize nk'imyaka 15 ariko icyo nababwira ni ukwihangana ni ukubihanganisha uru rugendo ruragoye cyane twaruciyemo natwe ruragoye ariko cyane cyane n'ubundi jeho naza mabwira ngo ndabaramukije mbifurije ibihe byiza nshuti mwebwe mukurikirana ibiganiro bya radio na televiziyo BMC je nitwa Bonfise Gapangwa Muhumure uyu munsi ndi Nairobi mu gikorwa twahuriyemo n'abapfakazi batuye muri iki gihugu mu mujyi wa Nairobi baje bava mu turere dutandukanye gufata ubufasha bagenewe n'abapfakazi n'ubundi b'abanyamurenge batuye ku mugabane w'Uburayi mu bihugu bigiye bitandukana bigize uriya mugabane w'Uburayi rero batekereje kubagenera inkunga nka bene wabo kugira ngo babafashe muri ubuzima bugoye burimo ibibazo bigiye bitandukana bityo rero aha turi nahitwa Kayole muri Nyamavilla niho iki gikorwa cabereye mu rusengero rwa Pastor Mirungu Reverend Mirungu cabire mu rusengero rwa Reverend Mirungu muri Nyamavilla aba bagore rero nkuko nari mvuye kubivuga n'abapfakazi Nairobi irimo abapfakazi barenga 500 ariko nanone iyo habonetse ubufasha akenshi bakunze kureba bamwe bababaye muri ico gihe kurusha abandi nk'abafite abana batoya abafite ubuzima bugoye akaba ari bo baba prioritaire kugira ngo bahabwe ubwo bufasha biciye nanone mu buyobozi bw'abapfakazi batuye hano bafite uko biyubatse bafite ubuyobozi executive bakamanuka mu turere iyo rero ubufasha buje bugenda buca muri izo nzira bityo rero reka turebe ku gikorwa kiri bugende ariko kandi ndaza kugana n'abapfakazi twumve ubuzima bwabo uko bimeze kuri none imbogamizi bafite hanyuma muraza kubikurikira byose kuri BMC kubera ko hari bamwe twaganiriye kare numva hari amakuru ingenzi mugomba kumenya bityo ntucikwe ni ikiganiro camwe mu gite mu nzira reka turebe uko igikorwa kiyenda hanyuma nanone tubaho umwanya bashime hanyuma tuze kugira ico tubabwiye ku makuru arimo avugwa n'abapfakazi bahangaha muri iki gihugu ca Kenya mu gihe wa Nairobi baba kongomani kazi tugeze mu mwanya wo kwakirana no kubwirana amakuru mbere na mbere turabakiriye mwebwe mwese amen uko duhuriye hano turabapfakazi ba Nairobi yose nkuko duhora tubikora dufite ubufasha bwavuye ku bapfakazi bagera ku bapfakazi umunani baba ku mugabane w'Uburayi bahagarariwe n'umumama witwa Nyabihogo ari kumwe n'abandi bagenzi biwe ari umunani bishize hamwe baradutekereza baravuga ngo mutwe bahaye barya
mutw'Imana ibahaye baravuga ngo reka gira bakebereho abapfakazi b'i Nairobi bagira kantu gatoya babahaye kugira ngo mushobore kwishimana nabo amen rero nimba turi hano hamwe n'uyu mushitsi turi kumwe turi intumwa yabo ba mama twazanye ubufasha babageneye abohereje ubufasha buri muntu wese arabona gapfuko kifu k'ibihumbi bibiri bibiri ubufasha twahawe tubuvugira ku mugaragaro kugira ngo nababutanze bumve kuko bwashitse kuri benebwo amafaranga arengaho na amafaranga yo gukoresha isuku hano gusa makeya n'iyibi byuma duhaye dukoresha amen rero ubwo nibwo bufasha mwaje gufata uko bungana yeme muzamushima umutima w'urukundo w'abantu babatekereje umuntu yibereye hariya firigo yuzuye ibyo kurya kararyama neza amerewe neza ntabazi timuvukana timuri bene wabo haleluya tuzamurira imana icyubahiro kuko hariho abantu bakigira umutima amen hari urubuga mbaho nabwo bakoze ibyo bintu uyu munsi nibwo nagize amarikodi na yabumvisha hano iyo umuntu yagize neza je winza muvuga kaza numva mfite ngiye nko kurira amen ko umuntu wicara gatekereza abantu ntaca bakeneyeho nta nyungu abatezemmo hari inyungu abatezemmo yeme kugira neza gusa kuvuye mu mutima w'urukundo w'Imana ico kintu nimuzoza mukibona umuntu agafata habe na 200 akakugurira isukari uzoza umenya ko ico kintu kivuye ku mutima mwiza kandi uzoza ugiheza gaciro amen rero abo ba mama mpagaze hano imbere yanyu narabubashe cyane naba mama beza naba mama bafite umutima w'urukundo naba mama bafite umutima w'imbabazi naba mama bafite umutima w'ubwitange ijambo ry'Imana riza ridusaba ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu umutima wari muri Kristo Yesu wari umutima w'urukundo urukundo rutavangura amen bituma sigicubayira za kwitanga kugacu abo ba mama umutima bafite ni umutima nko wari muri Kristo Yesu rero abo ba mama turabashimira cyane aba mama batwoherereje ubufasha twarabubonye pagarariye abafakazi Nairobi uyu munsi twazanye na bonfisi gapangwa kuko nyine message mwayimucishijeho twaje gutanga ubufasha aba ba mama mubona imbere yanyu naba mama bakeya muri 500 agize Nairobi twebwe uko dutanga ubufasha tuzatuvangura abafakazi tituza tureba ngo abana abakera ngo abana abubu ngubu ariko hari wikintu tugira tuza tureba ubabaye kuri urya munsi gusumba abandi amen abahaye bapfakara ubu nabana bacu turabahahaye cyane cyane ariko kandi tuzi hari n'umukecuru nawe wiciwe na murerekera nawe uno munsi wayuburukwagira imana nedufashe turasaba rero abantu babagira neza bose abantu bagira imitima myiza yo gufasha mudufashe mutubumbire hamwe nk'abapfakazi ba Nairobi mureke kuducagagura mwibice ntimuducagagure mwibice natwe ubwacu turahaharanye cyane nta wushobora kurya uwundi yicaye ariko rero dushoboye kubamwo amatsinda menshi hari igihe cyashika ukazugira ngo none uriya yariye kandi yaburaye mutubumbire hamwe mufata abafakazi bose mubashire mu ngobyi mubafashe gukurikirana n'icy'Imana yabahaye kubafasha rero turishimye cyane kubabona ba mama dushimye Imana yabarinze mwebwe mwese abaturutse Kitengera Kasarani Gidurayi Umoja Junction mwese nkuko Nairobi ngana mbonya baronga yibashitse bashitse batinze mwese turabakiriye murakaza Imana ibaho umugisha kandi dushima Imana ibarinze muracasa neza muracameze neza kandi muzakomeza muse neza kubera kuko ibyiringiro zacu biri ku Mana gusuzoza ubagirira neza muzoza mu mushima mu musabira umugisha ariko cyane cyane dushime data wa twese wo mwijuru atwakiriye gapangwa cyane gapangwa ni umuntu w'ingira kamaro
turamukunda cyane twebwe nk'abakecuru b'abapfakazi hari byinshi yadufashije nuko muzamwumva ngo twavuze ibintu by'abapfakazi ijwi ryacu byasohotse ari gapangwa urisohoye turagushimiye cyane papa imana iguhe umugisha kandi turakuzirikana cyane kandi nanone uzakomeza utube hafi turi turakuze myaka yacu kiragenda ariko ibyo muzoza mubona dushobora gukora bishobora kugira umusaruro mu bwoko mu bapfakazi cyangwa se mu gisata kimwe cyangwa ikindi kigizwe n'ubwoko bwacu muzatubwire natwe tuzababera amaboko aho tuzoba dushoboye Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza. Mureke rero dukubitira amashi abantu baduhaye ubufasha. Twongere duheze gapangwa na wa mashini uba nawe yadukoreye. Ikindi nongeye gushima abantu baduhaye nyine ubufasha badutekereje twebwe ntago wenda twari turi kugira ngo ibyacu byararangiye ko nta muntu wadutekereza ariko dushimye Imana ko hari abamama bakidutekereza uburyo nyine ibibazo twagiye ducamo Imana nishimye. Ndabashimiye cyane byimazeho mvugira na bagenzi bacu muri rusange ku gikorwa bakoze Imana ibahe umugisha samurakoze. Witwa nde? Nitwa Umutoni Patience. Patience, uri umupfakazi? Yego, ndi umupfakazi. Ufite abana? Ufite umwana umwe. Utuye? Ntuye mu mujyi wa gatatu. Witwa nde? Njyewe nyitwa Nyabeza Jeanne. Utuye hehe? Utuye Rongayi. Ni iki wabwira baguhaye ubufasha wowe kuri uno munsi babatekereje? Njyewe ndabashimira, mpagaze hano kugira ngo mbashimire ku gikorwa cyiza bakoze. Ntabwo ari buri wese udutekereza, ariko ndashimira ababirariye ku ijoro bakanakorera amafaranga kugira ngo babashe kudusangiza ibi byiza baduhaye. Ni ukuri turishimye cyane, tutabona uko tubivuga. Muri abapfakazi ni byinshi, ibibazo bari byinshi, byo kwigisha abana bari byinshi, kuko twe turi abapfakazi ariko tubigezemo igihe. Nubwo abahe bavuga ngo turi batoya, ariko iyi ni imyaka icumi irenga turi abapfakazi, ni byinshi twabonye. Ariko kuba hariho ababyeyi badutekereje bakumva kuko uno munsi twogira icyo tugera mu nzu tugatekera abana, ni ukuri turishimye cyane. Ubundi bazaduhorere gutyo, abapfakazi ni benshi hano Nairobi, aba ni bakeya baserutse, ariko tubwira n'abandi, abo ni bake badutekereje, ariko tubwira bene wacu benshi babyumva kandi bakanabitekereza, bafite n'uwo mutima. Tunabasabira kugira ngo badufashe, noneho n'ubufasha buzaza ari bwinshi. Twese tuzitaba abapfakazi twese uko tungana, icyo nicyo twifuza, kandi tunabasabira kugira ngo Yesu azakomeze abafashe kandi anabaheze n'icyo mugomba kuduha, kuko ariho udutekereza ariko adafite icyo yotugezaho. Ariko ibo bafite ubwo bushobozi bwo kugira icyo batugezaho bazabitugezeho, kandi dufashe umwanya wo kubashimira. Yesu abahe umugisha, murakoze. Witwa nde wewe? Nitwa Nyamuco Patience. Patience, utuye hehe? Utuye Gidurayi. Hanyuma uri umwe mu bapfakazi mbona batoya bari hano. Imbogamizi cyane mukunze guhura nazo nk'abapfakazi ni izihe?
imbogamizi urebye nta yegereza microphone ungerije biba byoroshe kubona umuntu mutoya uri umupfakazi umenya kwishingana zose zo mu rugari wewe ni ibintu biba bigoye kubera ko akenshi habari school office y'abana hari ukugaburira abana urumva ni ibintu bitaba byoroshe kubera ko zose biba biri ku mutwe w'umupfakazi ufite abana bangahe ufite abana bane bariga bose higa batatu utiga kuki atiga ni impamvu z'ubushobozi aya ntabwo arageze imyaka yo kwiga okay komeza pagaze yanashimira abantu badutekereje umuntu wicara agatekereza umuntu bataziranye akumva ko agomba kumufasha no kurinda abashimiye byimazeyo kubera ko umuntu wagutekereje mutavukana ntacyo muhuriyeho mbashimiye umutima w'urukundo bagira n'ishaka ryinshi ndavuze ngo Imana ibahe umugisha mwinshi dushimye kuri iki gitekerezo cyiza aba bantu b'Imana bagize iki ni igitekerezo gikomeye kuko umuyobozi yavuze baricariye bamerewe neza bafite ikintu cyose ariko si bose botekereza kuba baratekereje baravuga ngo reka batekereza aba bafakazi ba Nairobi nukuri turabashimiye aho bari Imana ibaheze umugisha kandi Imana ibagirire neza ubundi kindi nyine ni ukubabwira bagume badutekereze kandi babibwira n'abandi iyo umuntu igitekerezo kiza gikora bose kandi uko niyenda nabo hatekereje umwe agishira mu bandi baracumva nanone aho bari bagume batubwirire n'abandi habe n'abatari abapfakazi uko hariho bamwe nyine batobitekereza yuko nyine bataciye muri ibyo bintu ariko kuba bo babiciyemo bakwiriye no kubitekereza n'abandi nubwo batari abapfakazi nabo bakagira icyo badukorera twebwe nyine turakuza ariko hariho nk'aba batoya bafite imbogamizi nyinshi nubwo natwe bitugoye kandi iki gihugu kiragoye twacisanzemo kigoye cyane iyo habi wacu si uku biba bimeze ariko kuba turi muri iki gihugu kigoye kirimo ibintu bigoye cyo gituma nyine turi mu gusanga ibintu bimwe bihe bitugoye none turabashimiye cyane dushimye namwe mwagize uruhare rwo kugera hano no kutugeza hano Imana ibaheze umugisha aho bashimye wowe witwa ndeka waje uvuye he je nitwa Perusi Nyabitanga tuye mihango utuye mihango uri umupfakazi ukuze hari abagore batoya bakirimo bapfakara mu myaka mito batari yakira ni irihe jambo wababwira nanje ngize iminsi nyine nubwo napfakaye ngize nk'imyaka 15 ariko icyo nababwira ni ukwihangana ni ukubihanganisha uru rugendo ruragoye cyane twaruciyemo natwe ruragoye ariko cyane cyane n'ubundi jeho naza mabwira ngo nibo cyane bafite imbogamizi nibo bafite icyo bovuga twebwe nyine turakuze nubwo bitugoye natwe turacyafite abana nyine bamwe batoya nyine batari bato cyane ariko nabo babe bakora ariko bo bafite abahaye biga bafite ibibagoye cyane icyo gituma bakwiriye ku n'ukwihangana n'ukubihanganisha uru rugenzi ruragoye ariko mu gwihanganire kuko batubwiye dufite umwungeri kandi n'ukubibwira Imana Imana niyo nyirabyo twebwe nditwagerageza ngo bikunde ariko n'ukwiringira Imana Imana mukaguma mukayibwira kazagira icyo ikora n'ubu ngubu nico yakoze yaciye muri aba ngabo kuko Imana yabikoze kandi turabashimiye cyane Imana ibaheze umugisha murakoze cyane nuko rero bimeze reka mbashimire abantu batekereje gukora iki gikorwa cy'urukundo cy'ubumuntu cyo gufasha abapfakazi batuye hano kubera ko ubuzima bwabo babugoye nkuko mwabyumvise babyivugira ariko kubera ko iki gikorwa cyakoze abamama batari benshi bayobowe n'uwitwa Nyabihogo nawe uri mu Bubiligi ngira ngo ariko kandi reka mbavuge mu mazina kuko mu byukuri iyo umuntu akoze neza akwakwiriye gushimirwa ubundi baravuga muri leadership ngo icerekana ko ubuyobozi ari bubi ni igihe abakoze neza badashimirwa n'abakoze nabi ntibanengwe bityo rero nanje nk'uwo bagiriye icizere bakanshishaho ubufasha kandi sibo ba mbere akenshi murabibona ko nkunze kuba mu bikorwa byo gufasha impfubyi n'abapfakazi mbifatikanyije n'ubundi n'ubuyobozi bwabo ndagira ngo mbashimire n'ubwo n'abapfakazi babashimiye ndashimira uwo mubyeyi witwa Nyabihogo ndashimira Nyabigondo ndashimira Nyabeza ndashimira Nyanzaninka ndashimira Nyanduhura ndashimira Esperance we
twaranabanye hano Nairobi imbere yuko agenda kandi yahoranye umutima wo gufasha impfubyi n'abapfakazi kuva kiba hano anageze hariya. Ndashimira n'umumama witwa Sada, sinzi ibihugu bagiye babamo bitandukanye, ariko mwese mwagize uruhare gufasha abapfakazi. Imana ibahe umugisha, Imana ibongere kandi isubize aho mwakuye, kubera ko buriya ngo ukuboko gutanga kuruta ugusaba, n'umugisha aho gusaba utanga. Mwarakoze rero. Reka nanone mbere yuko iki gikorwa cyangwa uyu muhango urangira, mwebwe mudukurikiye mbamenyeshe ko akenshi nkunze kuganira n'abapfakazi. Ubuzima bwabo n'imbogamizi bahura nazo ni bisanzwe, muri rusange murabizi, bitewe n'ubuzima bw'aho batuye, kandi muzi kuri buri wese ufite icyo yakora, muza mukomeza mugire uwo mutima, mubafashe. Uwo mwagura agafuka k'ifu mu muhushukirije iminsi, uwo mwakwambika, uwo mwakwishura umwana ishuri, hari ababura renti bagakingirwa amazu, hari ababurara, ibyo ngizo bigenda bibaho. Ubwo rero mbona abantu benshi bakomeza kubafasha, ariko nubwo babafasha, mu byo naganiriye nabo byanteye impungenge kandi bibabaje. Behind camera tuganira, nuko babambwiye bati hari abantu batangiye kuducamo kubera ubufasha buza, ugasanga baduciyemo. Hari abapfakazi bitwa ngo abana abapfakazi baba twigwaneho, abana abapfakazi babagabo baba bari abasirikare, abana abapfakazi noneho babikora gutyo bamwe ndetse bakabashira ku ruhande, ugasanga bijemo amarangamutima, ubu bari mu gutanga ubufasha bugenewe abapfakazi abo babuhaye, kubera ko butaciye mu buyobozi bwabo muri transparency, bagakoresha amarangamutima ngo bakabuha bene wabo. Bambwiranye agahinda aba bapfakazi, barambwira bati mu by'ukuri umwe aherutse kugenda nabo umugabo we yari umusirikare, bamushira ku ruhande bamusubizayo, ndetse banitabira yewe imihango y'abapfakazi, bakaza babona ubundi buyobozi busha ubwatowe budahari. Ati rero uko ni ukuducamo, ni ukutukomeretsa, kubera ko twese buri wese azi urupfu umugabo we yapfuye, kandi bose bapfuye bitangiye igihugu, abandi bagwa mu gihugu. Ati rero abantu ba ducamo muramenye Nairobi abapfakazi baho hari uko bubakitse, bayobowe kuri none bari bayobowe n'uwitwa Kamikazi, ubu ngubu yabungiye Uganda, ariko uwari umwungirije ariwe wanasigaye ayoboye yitwa Nyamuhoza, muza mumucamo. Kandi abapfakazi namwe turabasaba kwihuza, ari ababarizwa muri twigwaneho tawakwitambika ubufasha bwanyu, ari ababarizwa mu bagore b'abasirikare amfete, byaba byiza mwese muri abapfakazi mwihuze, hanyuma mugire inzego ziba representing a department zitandukanye, ariko imikoranire ibimwe ubuyobozi bube bumwe. Atari uko kubera amagambo numvise uyu munsi birashobora kuzaba ikibazo, kuko niba ubufasha buza ntibugere kubo bwagenewe mu nzira iciye, mu nzira itunganye, bizarangira noneho n'abatanga ubufasha bacika intege kubera ko bitarimo gukorwa mu muco ukwiriye. Abapfakazi ni muhure muganire, mwiyubake nk'uko mwari mumeze mbere. Abayobozi bari hano Siberka, niba habaye umuhango ni mubikore uko bikwiriye. Abapfakazi bafite ubuyobozi, mukorane nabo bya hafi mu buryo bwiza butari bubacemo cyangwa ngo mubateranye. Abatanga ubufasha ni mubaze amakuru, muce mu buyobozi mu nzego z'abapfakazi mu buryo bukwiriye, kandi ubufasha mwatanze ndabizeza kubuzaza bushika, kuko aba bantu akenshi nkunze kuba ndi hafi nabo, kuko babimbiranye agahinda kenshi. Reka rero dusoreze hano, mbashimira mwebwe mudukurikira umunsi ku munsi, shimira mu by'ukuri abantu bakomeza kugira umutima wo gufasha mu byago abanyamurenge bagize mu bihe turimo bigoye, tukarye ngo mene cyangwa ngo usige cyangwa ngo wirengagize ibibazo turimo, hari cyo wakora ukagikorera, haba bari ku rugamba, haba bari muhira, haba abari hano bahunze, kuko bano bari hano hari abasizwe n'abagabo, hari abapfakaye, abana babo bari muri souffrance igoye. Kubibaza rero umunsi wafatishije ukaza usangira n'umwe cyangwa ukagira icyo umumarira, n'umugisha ukomeye. Ndabashimiye mwari kumwe naje Bonfise Gapangwa Muhumure, ndabakunda cyane, ndagusaba gukora subscribe kugira ngo ibituvuga muzaza mubibona kandi mumenye amakuru, kuko amakuru niyo ya mbere. Mugire ibihe byiza, turi kumwe nawe ubutaha.